Imyaka igera kuri 14 irashize MTN Rwanda itangije gahunda yayo yo gukora imishinga igamije iterambere ry'abanyarwanda. Ni muri gahunda yise Yellow Care ikorerwa mu bihugu 22 byose MTN ikoreramo. Kuri uyu wa kabiri tariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu 2021, MTN Rwanda ikaba yatangije ku mugaragaro MTN Yellow, igikorwa kizamara iminsi 21 hakogwa imishinga igamije iterambere ry'abanyarwanda, aho hagarukwa ku mishinga MTN zibandaho. Ibi bikazakorwa mu buryo butandukanye nubwo ari busanzwe bitewe n'icyorezo cya COVID-19. Yvonne Mubirigi ukora mu ishami rishinzwe imikorere n'imikoranire hagati y'izindi nzego na MTN n'ibyagarukaho. Kubera measures za COVID tuba tugomba kugira ngo twubahirize, ntabwo icyo gikorwa kigikorwa nk'uko cyakorwaga mbere. Gusa nk'uko uyu munsi twatangiye, ubwo rero cyumweru gitaha tuzajya Rusizi aho twemereye amashuri 6 washing stations. Kubera nanone igihe turimo cya COVID, icyumweru gikurikiyeho 17 turashaka kuzakorana na Teen Mothers. Ndibaza ko mubizi ko dufite ikibazo gikomeye cyane mu Rwanda cyagaragaye mu minsi yashize kijyana n'abana bakiri batoya bagenda babyara, kikaba ari ikintu gikomereye cyane umuryango nyarwanda. Hari ibikorwa bigiye bitandukanye nk'abantu basanzwe barize kudoda, tuzabaha amamashini kugira ngo nabo bibumbire mu makoperative babashe kuzamuka. Abantu mbega bize ibintu byo gusuka cyangwa byo mu masalon de coiffure tubahe amamashini yo kugira ngo nabo biteze imbere. Muri iki gikorwa kandi MTN yahembye abahize abandi mu gukora ubucuruzi bukorewe ku ikoranabuhanga bushingiye ku buhinzi. Abaha bakaba bahagarariwe na kampani yitwa Hehe itegwa inkunga na MTN Rwanda. Crape Kayisire ukora muri kampani Hehe n'ibyagarukaho. MTN na partner bacu bagiye gusupportinga businesses tumaze igihe duhugura, babafashe mu gutera imbere, mu guteza imbere ibikorwa byabo bifashishije ikoranabuhanga. Ubu ni ubwa mbere twakorana na MTN bitewe n'abo iyi campaign yabo, iyi programme yabo yo gufasha abantu bari muri iyi sector ya agribusiness, bakabafasha gutera imbere bakoresheje e-commerce na digital marketing. Iki gikorwa cy'uyu mwaka kizamara iminsi 21 kaba kizatwara amafaranga y'u Rwanda angana na miliyoni 30. Cherivenda Ishimiye, Isango Star, Kigali.